Samira. Ariko muri reka ngiye kugira umusitari none se. Ntabwo bahise ugize umusitari. Eh. Wowe nahita niyo Sisite, mbabarira basi, sibyo? Ariko se utu tuntu wanyweye tungahe? Agapica k'iyo ngofero. Oya, gasura umushuti wanjye se, ko kwigira nkaho aribwo duhuye kandi. Ntabwo ari ubwa mbere ndaye, sisiteri. Kandi inshuti yanjye. Sibyo se? None None se- ndagukunda, yego. Ko nakubwiye ngo ugabanye kunywa inzoga, ujye unywa gakeya, ko abana ntabwo bishoboka. Ndabyumva. Ni gute bidashoboka? Byarananiye cyane, kubeshya. Byakunanije iki? Byananireshye. Urarya se basi? Kurya ngaho twatetse, ndarya. Ngo Sibyo? amafaranga ukayiguriramo akayoga. Nakubwiye ngo ugabanye basi, ujye ufata kamwe ku munsi. Ese ko byananiye, ntabigenze gute? Ese ushaka kuzapfa se? Yewe Mana, Mana mfasha, nakubeshye n'imbere y'Imana, nakubeshye n'imbere y'Imana, yewe. Nta cyangwa se niba zimenyereyeho. Yewe, urumva ubuzima bwanjye ukuntu buneye, njye ntinya ikintu cyanduma cyandumye. Yewe, ushobora gukunda Abanyarwanda cyane. Ntabwo zakuruma. Uzi ukuntu zihuta cyane, bigiye gutuma ngenda ndeba inyuma. Utumye zinduma. Ntabwo zakuruma. Sabira. Ariko muri reka ngiye kugira umusitari none se. Ntabwo bahise ugize umusitari. Wowe nahita niyo Sisite, mbabarira basi, sibyo? Ariko se utu tuntu wanyweye tungahe? Agapica k'iyo ngofero. Oya, gasura umushuti wanjye se, ko kwigira nkaho aribwo duhuye kandi. Ntabwo ari ubwa mbere ndaye, sisiteri. Kandi inshuti yanjye. Sibyo se? None None se- ndagukunda, yego. Ko nakubwiye ngo ugabanye kunywa inzoga, ujye unywa gakeya, ko abana ntabwo bishoboka. Ndabyumva. Ni gute bidashoboka? Byarananiye cyane, kubeshya. Byakunanije iki? Byananireshye. Urarya se basi? Kurya ngaho twatetse, ndarya. Ngo Sibyo? amafaranga ukayiguriramo akayoga. Nakubwiye ngo ugabanye basi, ujye ufata kamwe ku munsi. Ese ko byananiye, ntabigenze gute? Ese ushaka kuzapfa se? Yewe Mana, Mana mfasha, nakubeshye n'imbere y'Imana, nakubeshye n'imbere y'Imana, yewe. Nta cyangwa se niba zimenyereyeho. Yewe, urumva ubuzima bwanjye ukuntu buneye, njye ntinya ikintu cyanduma cyandumye. Yewe, ushobora gukunda Abanyarwanda cyane. Ntabwo zakuruma. Uzi ukuntu zihuta cyane, bigiye gutuma ngenda ndeba inyuma. Utumye zinduma. Ntabwo zakuruma.